Susan. Menya bose mu kuvura no gusigasira magara kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu kuri ubu super stamina wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse nabikinishije twawushyize kuri promotion abadamu nabatwabashyize igorora hehe nibibazo by'ama infection impumuro mbi kubura ubushake yewe n'iby'amavangingo dore ko ibyo byo byakemutse kera kuba tumenye kwikubitiro umwihariko wa super stamina nimba turamugabo ukagarura akanyamuneza mu muryango uwayimenye nta ishidikanyaho cyangwa ngayigereranye kuko iri hariye mu kongera imbaduko naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye hehe no kugenda uhungetwa ubabara umugongo uzunga isereri cyangwa se ubabara Ubukanye se ni wari muzima ni wakanuraga
bikorwa iki niba iki ntagubona ntagundeba twebwe ntagundeba ndebira ewe kuna kintu kimwe ewe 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 nana wayishira ewe nana wayishira ewe katere ewe sangana mu maso haramuza kandi ntabona ntagubona bigiye bigutse nakubona Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Hello? Thank you.
Mwana njia kwenye mwanipe. Peter. Ndakuwa mwani. Mwako nza njia kwenye. Mwani humuru za achira. Ndakuwa mchichu za nimiti. Mwani chaku za achira gose. Mwisha. Na mwani na mzini mwanji. Aliku nchichu za mwani yeshu mutima. Mwaka masa za mwani. Kuboni muri mwese z'ikintu kiri kuba kwiko shaka kugiye kujyagaragara Peter ndakumva ako washakishije ishoboka byose byamenyetse mwambwiye warangiza ukabiza natuma kuza banze soni koko boni ntabwo byoroshye ariko nzabikora kandi nzabigeraho Ya,
Rosine, ihangane. Oya. Ihangane. Deka kurira. Ihangane. Oya papa. Papa, bayiwandi koko. Kwa chini ni hili kumbago. Kandi wa Mungu sindawa na yanga winyibwire papa. Rosine, mwana wanjye ihangane. Ikindi kandi wakishimira ko murumuna wawe agiye kurongorwa. Ikindi kandi igihe kizagera nawe ubona uwawe. Sibyo mwana wanjye? Oya papa, sinshidikanya ko ari imigambi mibi biri inyuma. Uko ntabwo mbyumva neza papa. Rosine, reka kurira. Reka kurira. Ubwo niwe nyihamagariye. Niwe nyihamagariye kuri telefone arabimbwira. None ndakwinginze mwana wanjye mwikuremo rwose uriya musore. Papa. Niho nari ngiye kujya. Imbaro uko bimeze reka mbireke. Wabyihorere rwose ngo twisubire mu rugo. Reka kurira. Kayihanagure. Ndahaguruka tugende. Reka kurira se. Munyemere ko mwikuyemo se. Papa, ni bihe bimenyetso binyereka Rosine wa nyawe koko? Ni impamvu ituma ntabona Rosine? Tony, unguruza mubona. Wowe banzukire. Ndashaka ko Rosine yaje akambi iruhande kuko mu ntekerezo ndi kubona Rosine ariko namuhamagara simubone. Boni, uriya ntabwo ari Rosine. Ubwo wasanga igihe tujyayo umwe twasangagayo ari we Rosine. Uriya rero ntabwo ari we Rosine. Ni iyo bimenyetso bizanyereka Rosine w'ukuri koko? Se ni iyo mpamvu ituma ntabona Rosine? Boni, humura uzamubona. Ahubwo reka ubanzukire. Boni, humura uzamubona. Wowe banzukire. Koko se ntagubona ko nkeneye kureba. Erega komeza wihangane, gusa uryama ari amasaha 48 biraza gushira. Wahora amenye Rosine nyawe ukuri?
ntabwo ndamumenya kandi nkeneye kumumenya none dore narahumye Tony wa mukobwa wigeze usanga kwa Roje niwe Rosine nyawe gusa habayeho amanyanga akomeye kugira ngo mukase agushingire umukobwa we ariko se kuki muvuga ngo ni amanyanga njyewe hari ifoto nahaye Rosine hari n'amagambo ndetse yambwiye nimuha umuntu uzanyereka iyo foto akambwira n'ayo magambo ni Rosine wa nyawe Boni ibyo wibigiraho ikibazo ibyo ni ikintu cyoroshye cyane ngaho mbiteze amaso nzayo biragoye kubona mbona kubera ko mbona uriya mugore ari kubyangiza byose ariko mama wazabwiye papa ko mama wa Rosine akiriho enze akajyana Rosine bakajya kubana kwenda umuntu yagira amahoro data we akusiko none uru rugo rye mbwire papa wawe yuko uriya mugore atapfuye niko ndamutse mbimubwiye akanyanga cyangwa akatwirukana twazibandwa tuzerekeza hehe twajya he aha aho rero uri mapanze gira icyo upanga ndebe ariko urabizi Rosine ntawuhari asiga ibintu bye byose muri mu cyumba cye tugende tujye gufuya turebe yuko turi bubone kari agafoto ahana kabika amaze iminsi mbona yinjira afunga yinjira afunga ariko ukuntu turi bigenze bose yasize urufunguzo ngwino tugende tujye gushaka kari agafoto birahagije kwemeza ngo ni kwari wowe Rosine kintu muzigira mugiraho muri abagome abagome gusa Nzahura Buzima Company Limited ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu kuri ubu Super Stamina wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo
batakibasha kwisayidira ndetse nabikinishije twawushyize kuri promotion abadamu nabo twabashyize igorora hehe nibibazo by'ama infection impumuro mbi kubura ubushake yewe n'iby'amavangingo dore ko ibyo byo byakemutse kera kuba tumenye kwikubitiro umwihariko wa super stamina nimba turamugabo ukagarura akanyamuneza mu muryango uwayimenye nta ishidikanya cyangwa ngayigereranye kuko iri ariye mukongera imbaduko naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani kuwayimenye hehe no kugenda uhungiye twa ubabara umugongo uzunga isereri cyangwa se ubabara